Kuko yamukundaga. Uwo wakundaga rero yagiye, ntiwabura n'ijambo na rimwe uvuga, ntiwabura n'ijambo na rimwe uvuga wabwira aba bantu, kugira ngo abo bantu nyine babyumve. Ubwo rero twaguha akanya nawe ukagira icyo utubwira. Ntabwo nabikora. Ntabwo wabishobora, aravuze ngo ntabwo yabishobora. Narihanganye. Nk'ubu buzima niko bigenda nyine. Ariko n'ibi ngibi tuvuze, ibyinshi niwe wabitubwiye. Niwe wabitubwiye, birahagije. Ubundi Imana ikomeze imwihanganishe. Amen. Kandi yihanganishe n'abana basigaye n'ababyeyi ba Shantare nabo bihangane, bakuru be, barumuna be, umuryango wose muri rusange turawihanganishije. Imana ibihanganishe kandi bakomeze. Ubwo rero turasaba ngo muze mudufashe kugira ngo Aho uhagarara. N'abadafite ikamba kuri ku isanduku babasayidire. Haboneka abantu bafata iriya Bafata ku isanduku. Kamba yo haruguru, haboneka abantu bayifata iyo imanuka iruhande. Bahagarara hakurya. Abasore ni mu majyaruguru ba Karangwa, baza abasore benshi bajya hano. Ntabwo umuntu umwe yayifata. Iyi ngiyi iraza ino. Wiyoroshyeho. Umanure wowe. Rekura, rekura. Sawa. Murekure aha. Muzamure mwe. Muzamure mwebwe. Bariya nibo barekura. Muzamure mwe kandi. Barayikurura. Tito.